tubanze turebe ingabo z'Abarusiya ukuntu zivanye y'indege za karundura ziza kugerageza guhangana n'ibitero bikomeje kuzengereza ingabo z'Abarusiya hano muri Rubezine. Ni nyuma y'uko ingabo z'Abanya-Ukraine zikomeje gukubita ikintu cyitwa igitutu no kubarasa no kurasa Abarusiya. Yesenda gusuhuje nanone guhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru atari hivumbi tubagezaho umunsi kuwunda ca kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi gusa iyo kugezaho amakuru tashobora kubona ahandi niyo wayabona byanze bikunze twaba twaye batanze tukabanza kuyakugezaho birashoboka cyane ko tubana n'abantu hano ndetse nabo bakurikirana umunsi kuwundi duhora tugendana mu makuru. Nimbahaye ikaze kandi mbashimira cyane ubwitange mutwereka ko muba muri kumwe natwe ku murongo, natwe tuzakomeza tubashakishiriza amakuru ariko namwe mujye mudufasha kuyasharinga ndetse abatarakanda subscribe bajye bayikanda noneho ubundi twimenyere byinshi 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 uba wari urimo gutekereza. Turirukanse nanone tugiye hano mu burasirazuba bwa Donetsk bwo naho tuvuga ni hehe ni Rubezine. Tujye muri Rubezine tubanze turebe ingabo z'Abarusiya ukuntu zivanye y'indege za karundura ziza kugerageza guhangana n'ibitero bikomeje kuzengereza ingabo z'Abarusiya hano muri Rubezine. Ni nyuma y'uko ingabo z'Abanya-Ukraine zikomeje gukubita ikintu cyitwa igitutu no kubarasa no kurasa Abarusiya hano muri Rubezine bagenda babasubiza inyuma. Ni hano nakubwiye muri uyu mujyi niba ubyibuka neza ko ingabo z'Abarusiya zagaragaje kugenda zicika intege zitagishaka kurwana nkuko byagaragaraga mbere baza binjira muri uyu mujyi wa Rubezine. Uyu munsi bifashishije indege z'ubwoko bwa 35 ndetse na 2025 bagerageza kuzikoresha ngo zibashe zizengereze zikubita ibisasu biremereye hano muri Rubezine ku birindiro by'ingabo z'Abanya-Ukraine zikomeza kwataka cyane Abarusiya. Ubundi Umurusiya yazanye indege mu mirwano nshobora kuba wumva yuko yazanye indege ariko ntumenye na tageti y'Umurusi abafite. Ni ukuvuga ngo yazanye indege muri iyi mirwano ni uburyo bwo gushaka gucogoza ibitero bya adui mu gihe barimo bararwana abashaka gukora ibishoboka byose babakubitemo ibi bisasu bagira igihunga barebe ukuntu bashobora gusubira inyuma cyangwa se barebe naho bashobora kwihisha. Ubwo batangiye kwihisha cyangwa batangiye kukwirwamo imishwaro byanze bikunze uwo bari kurwana nawe yenda tuvuge nk'ingabo z'Abarusiya bo batangira gusonga mbere kubera ko abangaba bandi b'Abanya-Ukraine baba bamaze kubazengereza n'ibitero by'indege. Indege ya CU-35 iyi ndege ya 35 niyo yakomeje kuzengereza cyane ingabo z'Abarusiya niyo yakomeje kuzengereza cyane ingabo z'Abanya-Ukraine hano muri Rubezine. Ukraine ivuga ko nubwo babazaniye indege zikomeza kubarasaho umuvuno n'umwe ni ugusubiza inyuma ingabo z'Abarusiya zihaye kwigabiza kuza kurwana muri Rubezine. Ndetse Ukraine ivuga ko byagenda kose izi ndege zitaza gukomeza zibagabaho ibitero rimwe kabiri baraza kuzimanura nubwo bagiye bagerageza kuzirasa bakazihusha ariko byanze bikunze baravuga ko baza kuzimanura bati nibakomeze bazohereze zikomeze zitugabe ibitero ariko turabizi ntizikorera target fresh turaza kuzimanura. Nkuko narindi kubikubwira iyi ndege ya CU-25 iyo yakomeje kujya cyane cyane mu burasirazuba bwa Rubezine niho urebye iyo yakomeje kwibanda ndetse za no gukubita n'izindi mizayiro mizayiro esheshatu nk'uko tubikesha ikinyamakuru Moscou. Ikinyamakuru Moscou kivuga neza ko indege ya CU-25 iyo nubwo yari irimo nayo gufasha ya 35 Rubezine yo yibanze cyane cyane mu majyaruguru ahitwa muri Krimina
ikubita amamisire akabakabarindwi kandi uyu mujyi wo nta nubwo abarusiya barabakugeramo urezi urebye ni nko kugenda babatangatanga babakubitakubitamo za mizahiro kugira ngo barusheho gucanganyikirwa ibi byo ntitwanabitindaho kuko ni kata z'aba bari kurwana bari ku rugamba baba bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo barebe ukuntu batatanya aduyi noneho ingabo zabo zibashe kuba zashobora gusonga mbere ingabo z'abarusiya nubwo zari zabonye umusada wa hano muri Rubezine wizi ndege ntabwo bigeze babasha byibuze kwa divasinga ingabo z'abarusi z'abanyayikrene abanyayikrene bakomeje kuguma mu birindiro byabo aho bagenda birukana abarusiya ariko kandi bagakomeza no guhangana n'ibi bitero by'indege barimo barakomeza babarasaho niho ingabo za Ukraine zatangarije yuko uko byagenda kose nta gice na kimwe bashobora kongera kurekura cyangwa kuba bakongera gutwarwa n'Uburusiya hano muri Rubezine bati niyo zaba metero 400 ntabwo tugomba kongera kuzirekura habe tugiye kwiyemeza turwane mpaka turebe ukuntu dushobora guhita twirukana burundu ndetse dushireho n'ubwirinzi bukomeye cyane muri uyu mujyi wa Rubezine reka nkwibutse rero iyi Rubezine ukuntu bimeze iyi Rubezine imaze gukubita ibyumweru bikabakaba bitatu harimo ikintu cyitwa imirwano ni ingabo z'abarusiya zashoje intambara kuri Rubezine noneho banga yuko badashaka gukomeza kubangikana n'ingabo z'abanya Ukraine ziri Rubezine kandi izindi ngabo z'abarusiya ziri muri Severn Donetsk aho bavuga ko ari ahantu bugufi cyane bishoboka cyane yuko ingabo z'abanya Ukraine zishobora kurasa kuri hano mu birindiro byabo muri Severn Donetsk bakaba bayishira hasi nibwo rero bahagurutse kuza kurwana muri Rubezine ushobora kuba utaruzi umuvuno uko wari umeze ariko ubu ukabubashije kuba uwumenye turirutse dusubiye mu zindi turirukanse tugiye yanske niho nari maze iminsi ntababwira amakuru yaho aba batwara mu ndege byihuse cyane iyo bareba wagira ngo nabari kuva mu byogajuru ndetse wikanga bakuguye kandi bafite umuvuduko wa danger ku buryo ibyo bakora byose nta bintu byo gutinda ibi najyaga byumva na bakomanda b'Abanyamerika n'Abayisrael nari ntaramenya yuko n'umurusi wa murusi nawe afite abakomanda bashobora gutaruka muri ubu buryo baza bifunze bimwe bya kininja bagahita bashimota abantu nkako nguko bagahita babatwara ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu umurusi atangiye gukora udukoryo twinshi muri iyi ntambara ubwo abo ngabo nabo babajyanye bagiye kuba bakubitwa udukoni twinshi ku kibuno bababaza byinshi ibyo babashakiraga abangaba ngo bari barakomeje kubatsimba leta ya Ukraine ibafite ngo yari inabizi neza yuko aba basirikare isaha n'isaha umurusi yavuze ko akeneye ashobora kuzabagwa gitumo akabafata rero bo babaga hano mu ngabo zarwanye hano Rayman bakaba rero bamaze kubajyana reka dutegereze twumve ko bazabajyana imbere ya sentare noneho bakababuranisha tukamenya amakuru nyayo y'ibyo babashinja gusa umuvugizi w'ingabo z'abarusiya yabivuzeho ko bari bamaze igihe kinini babashakisha reka twiruke mu yandi makuru noneho tukabanza n'abangaba bari mu ntambara b'abarusiya nabo bakabanza bakaruhukamo bagafata akaruhuko yenda hanyuma ya bonani intambara ikazakomeza nibwo rero abandi bari muri kabineti ngira ngo hari babari n'abasivili batari n'abasirikare nibo bakomeje kuvuga bati intambara ikomeze Vladimir Putin yari yabateze amatwi ari kubumva kugira ngo bagire yumve ibitekerezo byabo ariko hafi ya bose byaje kurangira bose bemeje ko nta guhagarika intambara hafi ya bose bari byo bemeje baravuga bati ni bakubita umugabo witwa Zelensky nta muntu wamubwiye gukomeza kwigumura no kwanga kumvikana ndetse n'igihugu cy'Uburusiya nyuma bakimara kwemeza yuko intambara igomba gukomeza Vladimir Putin yafashe ijambo noneho rirerere uyu mugabo ni naho yanameneye n'umuceri abasha kuvuga yuko byanze bikunze Ukraine yatenguye igihugu cy'Uburusiya aho yagendaga akavuga ati erega ntabwo Uburusiya ari twebwe babi na Ukraine ntabwo ari cyo gihugu kibi ahubwo ibihugu bibi
nibyaje bikatwatsamo umuriro tukaba tukabasha gufatana ndetse tukarwana. Ntabwo ati ntabwo Ukraine ari abanzi bacu, natwe Ukraine ntabwo turi abanzi bayo, ahubwo ikibazo gihari abazungu baje bakajya mu matwi ya Ukraine bagatangira kuyinjizamo ibintu nibyo gushaka gukomeza kuyikura cyane cyane ku gihugu cy'u Burusiya, ndetse cyane cyane bagasa n'abashaka no gukuraho n'ubwumvikane bwacu nabo. Uko niko kuri kwa Putin yabashije gusobanura uve kuri bya bindi yajyaga yivugisha asigasiga yisigiriza atavuga neza ikibazo cy'inkomoko aho kiri kugira ngo amenye impamvu akubita Ukraine. Ni ukuvuga ngo mu magambo ye yasaga n'uri kuvuga ati Ukraine ni twebwe twayigize, Ukraine ibintu byinshi ni twebwe twayifashaga. Ikindi cya kabiri yaje no gukomoza kuri gaze basharingaga n'igihugu cya Ukraine, nyuma aza no kongera aravuga ati nta kintu tutahaye Ukraine ngo tubone yuko ituje ndetse itagomba gukomeza no gukurura abazungu mu gihugu cyabo ndetse no gushaka kuyinjiza mu muryango wa OTAN mu buryo tutashaka. Ibi ngibi rero nibyo byagiye bigaragaza ko Ukraine yagiye idutenguha. Twagerageje kuganira nayo imyaka myinshi ishize tugerageza kubabwira yuko batazahembera na gatoya bakurura abazungu gukomeza babakurura muri kino gihugu, kuko ubutasi bwacu bwatwerekaga ko byanze bikunze bano bazungu nibakomeza kwiyegereza Ukraine byanze bikunze bashobora kuzagira gutya, ukabona batangiye kuzana imbunda za kirimbuzi batangiye kuzirunda muri iki gihugu. Ati ntabwo byatinze ayo makuru twahise dutangira kuyabona, ariko Ukraine ikagenda itwicaho idashaka na gatoya ko hari n'ikintu dushobora kuba twahuriraho twebwe nayo. Rero ibi ngibi nibyo byatumye cyane cyane binaturakaza naho bashakira ikibazo cyacu na Ukraine, ukabona barimo barahuzagurika bavuga amagambo atari yo. Ni ikibazo baba barimo baragerageza gushakisha, ariko mu by'ukuri aho ruzingiye ni ubwumvikane buke bwahabaye hagati yacu ndetse na Ukraine. Ukraine ntabwo yigeze ishaka kutwubaha habe na gatoya, nta nubwo yigeze ishaka no guha agaciro umubano wacu nabo, ahubwo ikintu bakoraga bashiraga cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu by'abazungu imbere kuruta uko twebwe bakabaye babana natwe. Ati kandi nta kintu tutakoze, ibintu byinshi twabubakiye ama nuclear power plant, tububakira ibintu byinshi, tububakira imihanda, ibi zose zari inkunga z'u Burusiya twabashaga guha aba bantu kugira ngo turebe ko batuje, ariko kandi byarabananiye ahubwo bakomeza kujya bagerageza kutwereka ko nta kintu tuvuze. Nyuma bakwaje no kumva yuko barimo bashaka kujoininga OTAN, kandi ibingibi mwese murabizi abanyagihugu ba hano murabizi yuko kugira ngo dukomeze kuzungurukwa n'ingabo za OTAN nk'u Burusiya icyo gihe babasa n'abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Burusiya. Ibi rero nabyo byakwagerageje kwicarana na Ukraine, turababwira duti ibi bintu murimo mwikururira bishobora kuzabatera ikibazo, ariko kandi nta gaciro babihaye ahubwo bo bakomeje kujya bikorera ibyo bashaka. Rero bimwe muri bimwe tutashoboraga kujya twihanganira kandi turimo tubireba. Vladimir Putin yavuze ko we nta kibazo reka kinini gihari kuri Ukraine, nawe ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo Ukraine ibanze ibone ko amakosa yakoze ishobora kuyahanirwa, nica bugufi ibintu byacu nabo bizasubira ku murongo, n'ibyangiritse byose bishobora gusanwa. Ariko kugira ngo abazungu bakomeze gushaka kwigarurira Ukraine mu bundi buryo, ibi ngibi nibyo jyewe ntazigera nemera, kandi ari igihugu byanze bikunze kiba gishobora guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Burusiya. Uwo ni Vladimir Putin. Nyuma ngaho bari bamaze bajya gusoza iyi nama yabo, baje kwanzura yuko byanze bikunze Ukraine igomba gukubitwa haba mu minsi mikuru ndetse na nyuma yaho. Nta konji no gukomeza kurwana mpaka ku munota wa nyuma. Abajenerale hafi ya bose bo ntabwo bari babishyigikiye yuko iyi ntambara ishobora gukomeza, ahubwo bo bumvaga batanga akaruhuko n'abasirikare bari ku rutabaro
nabo bakabasha kuruhuka ariko abandi bagize cabinet nibo bagize gutya baravuga bati ntabwo bishoboka reka dukomeze turwane mpaka umuruse ngo dukomeze turwane mpaka Zelensky kabanza sobanukirwe neza ibyo yakinnye nabyo ngayo nguko reka twirukanye tujye mu yandi makuru.